Bavandimwe mukurikiye Ndayisaba Happy Mark TV, duherukana dusoma igice cya 18 cy'Itangiriro, uyu munsi tugiye gukomeza n'igice cya 19 kitubwira abamarayika bagera i Sodomu, aho kitubwira abamarayika bagera i Sodomu, abaho babagirira nabi. Ba bamarayika bombi bagera i Sodomu nimugoroba. Loti yari yicaye mu marembo y'i Sodomu. Loti ababonye arahaguruka ngo abasanganire, yikubita hasi yubamye, arababwira ati: "Ndabinginze ba databuja, nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu, muharare buke, mwoge ibirenge, ejo muzazinduke mugende." Baramusubiza bati: "Oya, turarara mu nzira buke." Arabahata bajya iwe, binjira mu nzu ye, abatekera ibyo kurya, yotsa imitsima idasembuwe bararya. Batararya, abagabo bo muri uwo mudugudu Sodomu bagota iyo nzu. Abato n'abakuru bose bavuye ahantu hose ho muri uwo mudugudu. Bahamagara Loti baramubaza bati: "Abagabo binjiye iwawe muri iri joro bari he? Basohore turyamane nabo." Loti ajya ku rugi arasohoka, arukingira inyuma ye. Arababwira ati: "Bene data, ndabinginze ntimukore icyaha kingana gityo. Dore mfite abakobwa babiri batararyamana n'abagabo, ndabasohora mubagire ibyo mushaka byose. Gusa abo bagabo mwe kugira icyo mubatwara, kuko bageze munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye." Baramusubiza bati: "Have tubise." Bati: "Uru rugabo rwaje rusuhuka none rwigize umucamanza. Turakugirira inabi iruta iyo tugiye kugirira ba bandi." Basunika Loti cyane, begera urugi kurumena. Maze ba bagabo basingiriza Loti amaboko, bamwinjiza mu nzu, bakinga urugi. Batera ubuhumyi ba bagabo ku rugi rw'inzu, abato n'abakuru birushya bashaka urugi. Ba bagabo babaza Loti bati: "Hari abandi bantu ufite? Umukwe wawe n'abahungu bawe n'abakobwa bawe n'abo ufite mu mudugudu bose bakuremo. Tugiye kurimbura aha hantu, kuko gutaka kw'abaharega kwagwiriye imbere y'Uwiteka, akadutuma kuharimbura." Loti arasohoka avugana n'abakwe be barongoye abakobwa be, arababwira ati: "Nimuhaguruke muve aha hantu, kuko Uwiteka agiye kurimbura uyu mudugudu." Ariko abakwe be bo babigize nk'ibikino. Bavandimwe rero, aha ngaha twabonye ba bamarayika banyuze kwa Aburahamu bagera i Sodomu, kandi icyari kibajyanye ni ukuharimbura. Ariko kuko ubugome bw'abantu n'ubunyacyaha bw'abantu bwageze kure cyane, ntabwo abanyesodomu bigeze bamenya ko ari n'abamarayika, ahubwo ngo bashatse kuryamana nabo, kandi ari abagabo nabo ari abagabo. Urumva ko iby'i Sodomu byari bigeze ahantu habi cyane, ndetse ni nk'ibiri kubaho muri iki gihe. Tugeze ku mutwe uvuga ngo abamarayika bakura Loti i Sodomu, Imana iraharimbura. Nuko bukeye mu gitondo ba bamarayika batera Loti umwete bati: "Haguruka ujyane n'umugore wawe n'abakobwa bawe bombi bari hano, kugira ngo utarimburwa mu gihano cy'uyu mudugudu." Maze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe n'uk'umugore we n'abakobwa be bombi. Uwiteka amubabariye baramusohora, bamushyira inyuma y'uwo mudugudu. Bamaze kubakuramo, umwe muri bo aravuga ati: "Hunga udapfa, nturebe inyuma, kandi ntutinde utararangiza iki kibaya, hungira ku musozi utarimbuka." Loti arababwira ati: "Bye kuba bityo mwami, ndakwinginze, dore umugaragu wawe nkugiriyeho umugisha, Kandi ungwije imbabazi zawe ungiriye. Ubwo ukijije ubugingo bwanjye, sinahunga ngo ngere kuri uriya musozi icyo cyago kitaramfata ngo mpfe. Dore uriya mudugudu ni wo uri bugufi bwo guhungirwaho kandi ni muto, reka nywuhungireho ubugingo bwanjye bukire. Nturora ko ari muto? Aramusubiza ati: "Dore ku byo uvuze ibyo, ndakwemereye kutarimbura umudugudu uvuze. Ihute uhungireyo, kuko ari ntacyo mbasha gukora utaragerayo." Nicyo cyatumye uwo mudugudu witwa Sowari. Loti agera i Sowari izuba rirashe, maze Uwiteka agusha kuri Sodomu n'i Gomora amazuku n'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru. Atsemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka, ariko muka Loti akebuka areba inyuma amukurikiye, ahinduka inkingi y'umunyu. Aburahamu azinduka kare ajya aho yari yahagarariye imbere y'Uwiteka, yerekeza amaso i Sodomu n'i Gomora n'igihugu cyose cya cya kibaya, abona umwotsi waho ucumba nk'umwotsi w'ikome. Ubwo Imana yarimburaga imidugudu yo muri icyo kibaya, yibutse Aburahamu yohereza Loti ngo ave muri iryo tsembwa, ubwo yatsembaga imidugudu Loti yari atuyemo. Bavandimwe rero, ahangaha tubonye Imana irimbura Sodomu n'i Gomora. Ariko nanone tuhabonyemo intege nke za muntu. Reba ukuntu Loti yabonye ko bagiye kurimbura i Sodomu, ariko bamubwira ngo nahunge kandi yihute, ntahagarare atararangiza ikibaya ngo ajye ku musozi, agatangira gutanga impamvu zo kugira ngo ahungire hafi hashoboka. Ntabwo yagombaga kugira ubunebwe njye nk'uko mbyumva, ahubwo yagombaga gukoresha imbaraga zose zishoboka akagera aho Uwiteka yari amubwiye. Ariko Imana ni inyembabazi, yaramwemereye, ariko umugore we nanone aza gusigara mu nzira kubwo gukomeza gutekereza ibyo yari asize i Sodomu. Nyamara yagombaga kugenda atareba inyuma, agahunga, kuko ibyari bigiye kubera i Sodomu byari bibi cyane kandi yari agize amahirwe atangaje. Tugeze ku mutwe uvuga ngo inkomoko y'Abamowabu n'Abamoni. Loti ava i Sowari arazamuka ajya ku musozi, abanayo n'abakobwa be bombi, kuko yatinyaga gutura i Sowari. Abana n'abakobwa be bombi mu buvumo. Uw'imfura abwira murumuna we ati: "Data arashaje, kandi nta muntu mu isi wo kuturongora nk'uko abo mu isi bose bakora. Reka dutereke data vino, turyamane nawe, kugira ngo ducikure data." Batereka se vino. Muri iryo joro uw'imfura aragenda aryamana na se. Se ntiyamenya ko yaryamye cyangwa ko yabyutse. Bukeye bwaho uw'imfura abwira murumuna we ati: "Iri joro ryakeye naryamanye na data. Twongere tumutereke iri joro, nawe ugende uryamane nawe ducikure data." Mu iryo joro bongera gutereka se, umuto arahaguruka aryamana nawe, se ntiyamenya ko yaryamye cyangwa ko yabyutse. Uko niko abakobwa ba Loti bombi basamye inda za se. Uw'imfura abyara umuhungu amwita Mowabu, uwo ni we sekuruza w'Abamowabu na bugingo n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu amwita Benani, ari we sekuruza w'Abamoni na bugingo n'ubu. Nshuti bavandimwe rero, ahangaha aba bakobwa nabo bagombaga kuba barakuye isomo rikomeye ku byabaye i Sodomu, ariko intege nke za muntu no kwibagirwa rwose byatumye bibagirwa ibyabaye mu kanya gato, batereka se baryamana nawe ngo bibonere uko bacikura se. Nyamara ntabwo Imana yari kubura ukundi ibigenza, ariko ku bw'intege nke za muntu byarangiye bakoze icyaha babigenza batyo. Isi ntiyamenye ibyabaye. Rero reka dusabe Imana kugira ngo ubwo tugenda tubona ibyabaye kuri Sodomu n'i Gomora, ibintu bibi byahakorerwaga n'uburyo Imana yaharimbuye, nibwo buryo Imana n'ubundi izarimburamo ababi bose bariho muri iki gihe. Reka dusabe Imana rero kugira ngo itubashishe kurwana tunesha, kugira ngo tuzabashe gutsinda iyi si. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Mureke dusenge. Turagushimye Mana kubw'ijambo ryawe. Turakwinginze cyane ngo uduhe imbaraga kugira ngo tujye dutsinda ibidutsinda, turwanire kandi utuneshereze, tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen.